Rugamba Albert yambaye ya midari ya RIB. Biravugwa ko yambaye ya midari ya RIB azira gutanga sheki itazigame. Babikubwiye nawe ukemera ugendeye kubifatika kuba warubatse urusengero rwa miliyoni y'amadolari kurenza muri Kigali nawe ukabigenderaho ngo Imana izaguha indege. Nibanze kwereke n'ikibuga cyo kuyiparikaho cyangwa se wemere kwirengera ko iyo ndege ari ikiryabarezi kuri wowe. Uriteguye kuzumva ingaruka ya mbere, sibyo? Ni biriya bihano bya banki tumaze kubona, banki nkuru y'igihugu. Urumva ntiguhana kuri banki wayitanzeho gusa, n'izindi zose zisigaye ziri kuri ubutaka igihugu urimo gikoreraho. Hakaza guhomba uriya muntu wahaye sheke. Mu nyungu zose zibaho ziba kuri iyi si, nta nyungu iruta abantu. Nongeye kuguha ikaze, nongeye kukwifuriza ibihe byiza cyane, wowe udukurikira uherereye mu mpande zitandukanye z'isi ndetse n'iz'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Reka nkwifurize amahoro y'Imana, ngushimira ko wakoze subscribe, nawe utarayikora reka ngusabe ngo ukore subscribe kugira ngo tujye gukomeza tubane neza. Iyo mvuze kubana neza bashatse kuvuga ko ibiganiro dukora bigomba kuba bikugeraho neza umunsi ku munsi, buruko ikiganiro cya Providence kikaba kikugezeho. Nguhaye ikaze rero, nguhaye ikaze of course. Nitwa Beton Samu, inyuma ya kamera za Rwema Solutions, imbere ya kamera mukaba muhabona Rwema nkuko maze kumenyera. Reka nangire ikiganiro mu ikaze, ndakwakiriye. Ukoze cyane, reka twihute. Undi mugabo ukomeye cyane ariko cyane w'umuherwe umupasiteri, umubishop ari no mu bafite insengero zihenze cyane muri iki gihugu hariya ku Gisozi, Rugamba. Umuzi rubahe hano hafi ya Gakiri. Ni agakinjiro mujye muri Kaguhimba. Ni agakinjiro. Rugamba Albert yambaye ya midari ya RIB. Biravugwa ko yambaye ya midari ya RIB azira gutanga sheki itazigame. Sheki itazigame ni ibiki rero? Ntabwo we wamenya ibyo ari by'abana bavutse ejo bundi se abantu ari ibiki. Gusa abo muri comment bagusobanurira ibyo ari byo, wenda urabyumva. Mbega umugabo ababaje we, uziko ari mu bantu bafite byibura urusengero rufite agaciro kari hejuru ya miliyari y'amafaranga y'u Rwanda. Miliyari se washobora no kuyandika wowe? Vugisha ukuri tutabizi. Miliyari ni mu Kinyarwanda ni miliyari, mu Gifaransa ni miliyari, mu Cyongereza ni biliyoni. Ntabwo washobora kubyandika. Reka twe kujya impaka. Yatawe, ntabwo nguteza abantu. None se ngaho byandika ni rimwe n'amazeri icyenda kuva wongereyeho ahari, ubwo bisaba kujya kuverifiya. Njyewe reka mba nzi ibintu mvuga, ntabwo ngiye nguteza abantu. Umuntu mfite ku mihanda baramuzi. Icyo nzi cyo urusengero rwe byonyine rufite agaciro ka miliyari mu mafaranga y'u Rwanda, ni ukuvuga miliyoni y'amadolari. Ngufashe byibura da, byibura miliyoni y'amadolari. Uyu mugabo ngo Imana yamusezeranije kuzamuha indege, n'ibizimenya hariya mu kirere, n'ibizimeza mu kirere igahita imanuka igaparika. Kwanza ntabwo afite ikibuga cyo kuyiparikaho, kuko tubanza tukareba kubimenyetso. Ni ukuvuga ngo izayimuha, ariko ntabwo biri hafi. Ibiri hafi tubanza kubona ikibuga izaparikaho.
jet none se niki ayishora nyuma kayishora ngo nukuvuga ngo yaba yongereye iyo ndege yahinduka ikiryaba reza ko kanya nubwo imana yayimuhera ubuntu iyo ndege yahita ihinduka ikiryaba rezi ako kanya guparika gusimba indege iri gupakururamo abantu ikongera igapakira abandi kigendera amafaranga byishyura yagutunga imyaka itanu wowe ikomeza nakuyobye oya mba ngira ngo nkwere ya rite y'ibibera ku isi noneho no mu Rwanda noneho ugihugurimo indege usuye ihoro yibona se no mukanya ntabwo turangiza iki kiganiro idaciyeho nturanye nazo iragenda igaparika abantu bakagira gute bagapakurura n'iki n'imizigo yabo yarangiza ikagira ite kinjiza n'abandi n'imizigo ikwagira ite amafaranga byishyura yagutunga imyaka itanu wowe ako kantu urakumvise rero niba imana koko yarasezeranyije uyu rugamba niba atari bya bindi byabo bya ba bantu bimikishwa amamesa baza bakikunkumura ngumva shangumva ko Uwiteka Imana ivuze ngo Imana iravugana nawe ikaba yarabivuze ko izamuha indege nabanza twereka ikibuga azaparikaho narimbizi narimbizi ko rwose iki kiganiro kitarangira indege idaciye yereke n'abantu kwasa kiravuba terura terura uhagarike nibwo yibona wayiboye sibyo kugira ngo Imana niba atari babandi bimikishijwe amamesa babikubwiye nawe ukemera ugendeye kubifatika kuba warubatse urusengero rwa miliyoni y'amadolari kurenza muri Kigali nawe ukabigenderaho ngo Imana izaguha indege nibanze kwereke n'ikibuga cyo kuyiparikaho cyangwa se wemere kwirengera ko iyo ndege ari ikiryabarezi kuri wowe amafaranga yo guparika no gupakuru no guparika gusa urumva ibitari ibyo indege ihinduka ikiryabarezi keretse niba iyo ndege ari iy'ubucuruzi kumva kuko niba ari iy'ubucuruzi birumvikana ko iri kwinjiza urumva iri kwinjiza yarangiza ikanishyura ikanishyura ibyo bya parking za benzina amavuta by'inywa abapilote n'abakopilote crew yose crew wamenya ari ibiki se n'abagize n'abakora mu ndege bose hamwe ni bijyanye no kuyikanika n'ibikoresho byose byose ubwo yajya byishyurira nk'uko iyo ku butaka igirite ibigenza yego uyu mugabo usibye n'ibi byo kuba ngo azahabwa indege rero sibyo ni gute umuntu ufite amasezerano yo guhabwa indege n'Imana ihoraho iri mu ijuru ananirwa kwishyura sheke ntabwo ndi buvuga umubare w'udufaranga twanditseho sibyo faranga twanditseho ni duke cyane ntabwo ndibwirwe mvuga umubare watwo hanyuma umuntu ufite urusengero rwa miliyari irenga akaba azahabwa indege in new legs cyangwa se in very new future yananiwe ate kwishyura utu dufaranga ni gute yisanze ari gusinya kwanza kuri iyi sheke uzi ukundeba ngiye urewe uyu niyo wanzirika amaboko yombi ukambwira ngo nsinyire umuntu sheke itazigamiye ni ukuvuga ngo ndabizi neza ko iyi sheke ndi gusinya ngo mpereze uyu muntu ayijyane kuri banki nta mafaranga ari busange icyo bivuga ngo nugize amahirwe ukabona isomo ry'ubuntu abandi baryishyura ngahe niba warakurikiye 7 na 70 72
abandi batabizi iyo baje kungisha inama ibya sheke babanza kwishyura ayo mafaranga sibyo muri iki kiganiro ibya sheke cyose ndabivuga ku buntu sibyo ariko ntibizabuza abandi bantu nanone batari bubone iki kiganiro kundi ndabizi ko 3% bonyine nibo bemerewe kukireba 97% ntibajya bamenya kureba abagize amahirwe babona title bati ni cya gisaza cyo mu bishokoro bagahita biruka ngo bantaye hehe mu bishokoro maze bakagira ngo koko ngeze mu bishokoro wapi ntabwo ariko bimeze nje uku ndebe uku ntabwo nabitinyuka ibyo bintu nubwo naba nziritsa amaboko n'amaguru iki cyaha mu mategeko mpanabyaha gihanishwa igihano kitari munsi y'imyaka ibiri hanyuma iyo ribu ikudohoreye ntigukurikirana ni ukuvuga ngo byagenze gute wagezeyo uratakamba uryama hasi urigaragura tumumbabarire nshaka ubwishyu bw'uyu muntu mwishyure nuko ribi gatanga urwandiko rwemeza ko itakigukurikiranye kubwira icyo cyaha kubera ko ibyo bita bargaining kumvikana n'uwakorewe icyaha byagenze neza ukamwishyura urumva ntibibuza ibindi bihano birushaho kuremera biteganywa na banki nkuru y'igihugu ibyo harimo kutazigera wongera gutanga indi sheke mu gihe kingana n'imyaka ntabwo wemerewe oya banki iyo ari yo yose ndetse ku bw'ibyo kugira ngo babeshuwa kutazongera kuyitanga bagusaba kuzana udutabo twose twa sheke ufite kandi baba batuzi ntibaba bareba se muri sisiteme banki aho ufite konte hose baguhaye udutabo baba batureba kubera iki banki nkuru y'igihugu niyo igenzura andi mabanki yose n'imikoreshereze y'amafaranga n'ibijyanye no kwishyura cyangwa kwishyurwa ntikubyumva udutabo ntibatugukuyeho nta n'akandi wemerewe guhabwa rero mu cyagihe kitaracika nta nubwo wemerewe kandi guhabwa ideni habe no muri sako yo ku kagari niba atari ku murenge nta hantu na hamwe muri make uri bihemu wigendera mu muhanda utari mageragere kuko kujya mageragere byo iyo wamaze kwambara ibi bikomo cyangwa iyi midari uyu mu bishop yambaye w'umuherwe uburi mu nzira ijya amageragere 90% 10% ushobora kugarukira mu nzira kandi cyakugarura nzi ni kimwe dore tayari bajye kumusura bamubwira ni ukwishyura amafaranga yanditseho uzi impamvu yanze kuyishyura ngo ni Lambert niko ibihuha bivuga hari umugabo wazengereje abantu witwa Lambert urumva iki uyu mugabo ntagaragara ntabwo yambaye umubiri na n'inyama n'amaraso nk'uko twebwe tumeze ariko abantu bamwizera kubi uyu Lambert yakenesheje abantu benshi kubera yuko ntatinya kuvuga ngo iyi nzu ngo turayiguze iyi nzu ifite agaciro ka 300,000 hagati ya 300,000 kugeza kuri 500,000 none hejo bundi nibahanyuze umuhanda ahangaha kuko uri hafi ugana hirya hakuri CHK ni hamwe muri aha ugana hirya hakuri CHK aho ugiye kwimukira izahita igira agaciro ka 800,000 kugera kuri 1,000,000 kandi bazanakurya bazandya gute bazafata bwo mu parikingi yose bazayitwara bayijyana he bafata ruguru umuhanda se hanyuma se aha ntihahita haba iyindi ubu nyine ndavuga bazakwishyura nari nibyo ndi kukubwira nibyo ndi kukumenyesha sibyo icya mbere ahangaha nibahanyuze umuhanda parikingi bakayitwara sibyo bazahita bampa iki ayakubakamo iyindi nzu urumva
kuko bazavuga bati ibintu byo kwarerwemo solutions ntabwo byoroshye turamwishyura maze kunyishyura iyi nanone yikube ive kuri 300,000 ije kuri 900,000 akukana uri kukumva so uwo mugabo rero rambere utari inyama n'amaraso udafite umubiri wazengereje abanyakigali no hirya no hino mu Rwanda ntiyatinya kuvuga ko inzu ihwanye na miliyoni eshatu bivuga n'ikimu abyemeza ko ni ukubivuga ni igihe rero njyewe nkeneye amafaranga ngo yewe ngo ubu yantije gato ngo nzayaguha miliyoni imwe bishyura ibihumbi ijana niyo bamwishyura nyuma y'ukwezi ubwo miliyoni eshatu ni eshatu na 300,000 oya eshatu na 900,000 ni miliyoni imwe n'ibihumbi 300,000 ndibutse kuko ngo ni 30% ubwo rero yahabwa miliyoni eshatu n'ibihumbi 900,000 ndamutse nshoboye kumwishyurira igihe ari cyo kwezi iminsi 30 uyu Rambere rero ubwoko bwe bwaranyobeye iyo hasigaye umunsi umwe gusa ngo deadline igere oya ntushobora no kumenya irengero rye niwaba arimuka niba waruhaze arimuka akareba aho yimukira nuko ukamushaka telefone zose ntaziriho akazongera kuboneka nyuma y'iminsi 3 ikurikira uwo wari kumwishyuriraho nuko akabikugerekaho ngo ni wowe wabuze ahita bikugerekaho ngo yaragushatse ngo umwishyure ngo arakubura none ngo bihwaniyemo ntiyajya kurega se ntiyajya kurega arega heze kandi waranditse ko mwaguze ngaho subuza abantu babwira uti muraho neza vuga cyane okay niba bikunaniye ngaho genda rero urumva yajya kukurega te kandi waramaze kumwandikaho iyi nzu ngo mwarayiguze barabanza mukagirana amasezerano ko iyi nzu muyiguze miliyoni 300,000 urumva si yaguhaye eshatu yaguhaye eshatu uzamwungukira 900,000 nuko ngo mwayiguze miliyoni 300,000 ngo yaguha kashi ubibona se ko mwabyanditse gutyo murabyandika rwose si uyu mugabo nakubwiye ngo ntabwo afite inyama n'amaraso sinzi uko abigenza akabishyira mu mitwe y'abantu bakabikora nabo nkaho naso nta n'isoni bafite mwandikirana ku iyi nzu mwayiguze miliyoni zingahe 300,000 ngo yayaguhaye kashi izo kashi miliyoni 300,000 nta n'uwambaza ngo ribu sinzi nayo ukuntu rwose ibigenza sindi kuyikemanga mu mikorere yayo urupapuro rw'amasezerano rwa miliyoni 300,000 ngo bampaye kashi nagiye nzitaba muri Nyabarongo bahise bazinyiba nabuze banke najya kuzidepozaho ubundi yarayo kugira nte iyo trust igomba kuboneka byanze bikunze niba ntayihari ni kimenyetso gihagije cyerekana ko ari wa mugabo ntazi niba ari inzobe cyangwa ari igikara niba ari mugufi cyangwa ari muremure icyo nzi nuko yitwa Rambere ni volatile nta nyama n'amaraso afite urumva ariko yarayogoje hanyuma ngo namusigayemo miliyoni 300,000 niko bandika ngo nzazimuha twagiye muri mitasi yo kabyara ako kantu urakumvise namusigayemo miliyoni 300,000 nzamu azampa oya ari ninjye ehe ninjye uzazimuha tugiye muri mitasiyo njyewe ntabwo ari njye nyirinzu nyirinzu ni uwampaye miliyoni 300,000 kandi ari eshatu gusa tukandika 300,000 namusigayemo ngo twaguraga iyi nzu
yanyishyuye cash iyi nzu niye yanyishyuye cash hanyuma kuko nabuze rero ubwishyu ya yandi yabuze sinzi ukuntu babigorofanya nyine akabura yanze umwarakoze mitaso cyangwa mufitanye amasezerano yuko mwayiguze nuko akajya kukurega avuga ko wanze kumwishyura yo wamusigayemo kandi dore wari wamuhaye na sheki nguko ibikomo cyangwa ya midari yaribu ikugera mu maboko ukigaragura he byari Lambert ikimenyetso cyuko ari Lambert kirihebwa kibura ukakibura kubera iki Lambert ihana bombi uwayitanze n'uwayakiriye ntabwo wemerewe kwakira sheke nguhaye sibyo kandi ubizi neza ko nta mafaranga mfite kuri banki turi kubivugana ngo nzayaguha ntuyijyane nta yariho dore uzayabona igihe kinicyo wabibwirwa n'iki kandi turi kubivugana tayari ukimara kubona nubwo bitabujijwe nanditseho itariki yo mu kwezi gutaha nuko nta yahari nari mvuze ngo nubwo bitabujijwe kubera yuko sheke igira agaciro mu gihe byibura cy'iminsi 60 uhereye ku munsi bayisinyiyeho ku itariki bayiguhaye biri kumvikana ibi bintu byagenze gute uyu mutayikuni w'umuherwe ngo yisange yasinye sheki itazigamye imana yaramuhaye indege nkamuha n'urusengero rungana kuriya era pariseri bitonde nabonye tari no yacyatari ntabwo uri bubure ku mihanda ifoto yarwo uhita ushyiraho abantu birebe ariko se ubu ntibanamuzi barakeretse wenda nk'abi Burundi abazi umuhungu we witwa Sam Bibasira aha eh urimo kukunyumvira urumva iyi modoka ifite agaciro ka miliyoni 200 ugiye kugura ari nshyashya ni gute ntinyuka kuyitanga ngo kuri miliyoni 5 ngo nzayabaha mu kwezi gutaha nongeyeho miliyoni 1 n'igice ngo nkabamuheshe 3 n'igice ese icyatumye nzibura uyu munsi ninde uri kumbwira yuko nyuma y'ukwezi nzaba naziboye ntabwo uri bupfe mu gihe cy'ukwezi tegereza ibyo wari ugiye kuyakemuza nabyo bitegereze n'ibyanga bijye mu kuzimu urumva umugabo witwa Lambert ni mubi cyane muzi nk'uwahuye nawe inshuro nyinshi urumva ni umugome akaba umuhemu nta n'icyo wamutwara dore ko nta mubiri w'inyama n'amaraso afite urumva tugiye kureba rero izindi ngaruka muzikomeye duhereye kuri izi za banki sibyo narimaze kuvuga ngo umuntu maze gutanga iyo sheke umuntu watanze sheke ntabwo aba yemerewe guhabwa inguzanyo muri banki binabivuze mu yaba iyo ariyo yose nini intoya imari iciriritse cyangwa se na za sako ikigo icyo ari cyo cyose gitanga inguzanyo no muri mo cash bya bindi byo muri MTN kwiguriza reka sibyo ntiwemerewe kandi guhabwa gatabo gashya ka sheke nabivuze banki yariyo yose wafunguza mo konti ubwo nongeyeho na kandi ntabwo wemerewe gufunguza indi konti mu yindi banki yariyo yose bityo ntiwahabwa na kandi gatabo ikimina bo ntibabimenya wenda hanyuma uretse ibi bihano uwatanze sheke itazigamiwe agomba kandi gusubiza twa dutabo ibi sinabivuze harya nabivuze ibi byose sibyo kugira ngo ibi bihano biveho
bikurwaho n'icyemezo kigaragaza ko sheke zose zitazigamiwe watanze wazishyuye. Ubwo ntibiba byongera igihano iyo basanze hari izindi ufite noneho? Byose ibihano birangana. Hanyuma iyo werekanye ko wazishyuye, urumva, ibi bikemezwa na banki wabitsagamo. Oya, uri kwemeza banki nkuru niyikuraho ibyo bihano. Banki wabitsagamo ziri kwemeza ko wamaze kwishyura, sibyo? Ubwo mbese na RIB yamaze kuvuga ko itakigukurikiranye, sibyo? Niba ikigukurikiranye rero, urumva, ukazabihamywa n'urukiko, bazaguhanisha igihano kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitarenze imyaka itanu. Urumva? Yes. Hehe, i Madrid. Ndetse bakagukubira inshuro eshanu amafaranga yari yanditse kuri ya sheke, nizo nkeya, kugeza ku icumi. Urumva, niba waranditse ho miliyoni eshanu gukuba gatanu, bakudohoreye ni miliyoni 25. Bakubye icumi ni miliyoni 50. Nta mpuhwe bashyizemo yuko bakuriye n'utwawe. Tayari babanje kukurya utwawe, turashize. Nisizi baguciye zo, baragufunze, barangije ngo uzatanga n'ihazabu y'ibi ngibi bitabarirwa mu byo bakuriye. Ariko abantu bazi ibintu bakina nabyo ukuntu bingana. In terms of Madrid, in terms of RIB, aba bantu barakinisha agapapuro ka banki. Urubanza rukimara kuba itegeko, ni ukuvuga nyuma y'iminsi 30 ikurikira umunsi bagukatiyeho, bikaba bitagishobora kujuririrwa. Niho ubwishyu buba buri ngombwa. Ku bushake turasuhuza abantu bose bajya bishyura ku bushake ihazabu ya leta baciwe. Ibitari ibyo bivanwa mu byo utunze ku ngufu za leta, kandi utunze ibihese ko babitwaye byose. Tayari niba buri icyo bateza bazajya kuruteza, none se urumva hazakurikiraho iki? Gusa urusengero ntekereza yuko ntaho ruhuriye na Rugamba. Oya, hitwa Bethesda Holy Church. Bethesda Holy Church ntabwo igira nyirayo ni umuntu ku giti cye. Business ntaho ihurira n'umuntu. Wari uzi impamvu iyo uhembwe message zivuga gute? From kugira ngo utazambeshyera ko nge nagwaye akazi. Yego. Ngiye kurega na Rwanda. Uzaregarirwa Emma Solutions hanyuma uzavugaho mwahuri. Kuko ndazi neza ko nta hantu muri ahuri. Ariko nuko kibaye ni munyumvira. None se ngewe nzi ubwenge bwose bushoboka. Ntabwo nyobewe kuguha amafaranga nka Rwema. Ariko Rwema se usibye kuba twicaranye hano. Nangere Rwema Solutions. Oya, njye ndamuzi ariko ndamukorera. Urumva? Kuba atampemba njyewe, urumva, tubiziranyeho ko nta bushobozi arabona. Amategeko nta santime agira, mujye mumenya ibintu mukora. Ibyo ari byo. Arengera ate? Ndi kukubwira ngo ibyo mwita kurengera ni santime. Ntabwo amategeko agira santime. Iyo ubonye message rero ivuga ngo you have received from Rwema Solutions, uboniwe mufitanye deal, uzagenda uvugaho mwahuri. Nkorera umuntu udahari? Arahari. Arahari. Ariko nibagenda bagasanga, ni ukuvuga ngo akuhemukiye, uretse ko nkuko muzi ntabwo ibyo yabikora. Aramutse aguhemukiye umushahara ukabona ntawe uguhaye ikaba 2-3, ugomba kujya kumurega. Hanyuma mukaburana, birumvikana ko uzamutsinda. Ni ikibazo rero. Nkurikira se wumve. Birumvikana ko nujya kumurega uzamutsinda, ko atakwishyuye iki? Imishahara yawe 3. Nuko rero utahana izo mpapuro gusa kuko
uzatanizo mapuro gusa huko nta wundi mutungo afite uzaba wa mutsinze muno mu rukiko bazabikwandikiraho ko wa mutsinze rwose ariko si ubwo watsindiye iki finalo bareze umuntu watanze ni mafaranga y'abavoka urumva wanamutsinze bamuciye imishahara yawe n'indishyiza akababaro n'ibindi totari aho yari kuzakwishyura wenda miliyoni imwe ngo bazaguha miliyoni enye uzazikura he kuburana urubanza ni ikintu kimwe kurutsinda ni icya kabiri kururangiza bikaba ikindi abantu ibyo ngibyo ntabwo babizi Allo? Oui. Oui. OK, narisha kubayinga. Eh bikore nta kibazo. OK, nakana batabana kanishire. Kanishire kuri nimero nane. Ndahari ndahari. OK. Ibi bintu uri kubyumva neza? Bagukubira inshuro 10 ihazabo. Niyo maximum. Minimum n'inshuro 5 ayo wari wanditse kuri ya sheke sibyo kandi ibyo ntibikuraho ko umucamanza ashobora kuguca nibindi biteganywa n'andi mategeko arushaho kuremera ibyo biri mu ngingo ya 374 ivuga ko umuntu wese utanga sheke itazigamiye anishwe hazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva ku 1000 kuva ku 2020 kugeza ku 2050 mu gihe nyiru gutwara sheke nta buriganya yishyuwe mbere yuko baregera RIB RIB itabimenye twari dufitanye ikibazo ukayishyura nuko RIB kazabimenya nyuma ntibibuza ku cyaha cyabaye urumva nuko bakakigukurikira wabihamya n'urukiko naya ngaya none utanga sibyo aka kantu urakumvise reka mbanze nishyure nanjye bitaza kuba ibya nishyure iby'abandi rwose abantu dukorera kuri telefone akazi kacu kabara kandi tayari kubera rero ibitumaze kuvuga nibindi byose bya abantu bazi already ku mihanda kuko byababaye inshuro itari imwe sibyo ngiye kubabwira ingaruka zindi zo gutanga sheki itazigamiwe sibyo ndavuga ingaruka zikomeye sibyo tuvuga izo kuyitanga n'izo kuyakira none uriteguye kuzumva ingaruka ya mbere sibyo ni biriya bihano bya banki tumaze kubona banki nkuru y'igihugu urumva ntiguhana kuri banki wayitanzeho gusa n'izindi zose zisigaye ziri kuri ubutaka igihugu urimo gikoreraho hakaza guhomba uriya muntu wahaye sheke mu nyungu zose zibaho ziba kuri iyi si nta nyungu iruta abantu watakaza ibyo utunze byose ugasigarana umuntu urikumva agaciro k'umuntu watakaza iki ugasigarana umuntu uyu muntu wahaye sheke itazigamiye rero uramutakaje uramuhombye
nta korabo ni yimwe mwagirana usibye urwango hagati yanyu n'amakimbirane. Maze hari igihe bihererekanywa rero no mu muryango bagaba bavuga ngo uriya mwuzukuru wa kanaka, uriya ni umwuzukuru wa kanaka wanyambuye, cyangwa se mu bana b'impande zombi uriya ni umwuzukuru wa kanaka ho se yambuye sogokuru. Kubyumva, uriya mwuzukuru wa kanaka se yambuye sogokuru w'uyu nguyu, bigahora bimeze gutyo. Na n'uyu munsi ibyo izo ngaruka zirahari, kandi nta bufasha wabona muri uwo muryango wahaye sheki itazigamiye. Nk'aho bidahagije baranabwirana, bakubwirana, urumva ni network. The network do the work. The networks do the work. What work? Umurimo wo kuguhererekanya, buri wese abwira undi, buri wese abwira undi, dore bihe muri ya yaratwambuye. Kandi cya bindi byo kujya mageragere rwose ntibibabuza kuguhererekanya. Izo ni izindi ngaruka. Hanyuma hakagira guhagarika ibikorwa byose by'ubwizerane n'ubucuruzi hagati y'abo mwakoranaga n'abakozi bo mu rugo. Batangira kukugirira impungenge, bagatangira kujya bihemba amafurusheti n'ibimamiyo, bagira ngo nubambura bahite babitwara babihoza ahantu biri standby, kugira ngo nubambura bahite bagira gute babiterura bigendera. Mbibutsa ko nabo ntabwo kwiyishyura byemewe, ni icyaha kirusha icyo ngicyo uwo yagukoreye. Kwiyishyura ntabwo bigize gute, ni icyaha kiruta ikihe? Icya bosi yagukoreye. Ibyo bijyanye no gufatira ibintu bye, kuko nta muntu n'uyu yewe kuva ku muturage wo hasi kugeza kuri perezida wa repubulika, nta muntu n'umwe wemerewe gufatira umutungo w'undi. Itegeko nshinga riruta byose mu gihugu rivuga ko umutungo w'umuntu ari ntavogerwa. Ingwate se wayihawe nande? Ingwate kugira ngo umuntu abibe ingwate, byitwa ingwate, hari amasezerano abyita ingwate, hari naho ingwate zandikwa muri RDB mukajyayo muvuye kwa noteri, iyo ngwate bakayandika ko ari ingwate kubera ideni umuntu agufitiye. Uhanwa kurusha uwakwambuye. Abantu birwa babikinisha, birwa babikinisha ngo reka nze ntwara iki ngiki ngo nabona ngo akimufitiye agaciro kurusha ayamfitiye ngo arayama. Ahita ajya kukurega, ahita ajya kukurega. Ubwo ayo wari kuzamwishyura aba yavunjamo indishyi z'akababaro no gutanga ikirego n'ibiki byose. Ntabwo bihwaniramo wowe wongeraho andi. Wese ayobewe gukora imibare, nari nkurimo miliyoni ebyiri. Umwavoka namwishyuye eshatu. Ubwo se urumva tuzakwishyuza ebyiri gusa, n'iyi imwe irenzeho n'ayandi n'igihe tayimu n'ibiki byose. Oye, tubanza ku nari nkurimo miliyoni ebyiri, sibyo? Ndi kukwishyuza eshatu, urumva bihwaniramo kuri ebyiri ukongeraho indi imwe. Niyo mpamvu nakubwiraga ngo ibyo wowe wakoze ujya gufatira birakaze cyane kurusha ibyo njye nakugombaga. Ibyo byarabaye kwa Yongwe nuko yakijijwe, yari kubereka uko bimeze. Ibibazo by'amategeko bihita byiyongeraho rero, izo manza kuri Ribu hehe n'ahandi hose aho munyura mu nzego z'abavoka barerwe ma solutions bose muraza mukishyura. Ibyo byose urimo kugenda wishyura biri mu ngaruka z'ibikubaho, hanyuma ideni nyine rikiyongerana. Nimaze kubikubwira, ibibazo mu mahirwe
ya credit credit score abantu bajya kwaka igipapuro cya CRB barabizi bajya babona ahantu handitse ngo credit score abantu baba muri Amerika za Canada iyo bihugu by'Iburayi bazi neza agaciro k'icyo bita credit score kubera credit cards zibatunze ubwo uko amanota yawe arushaho kugabanuka ni kutakarizwa icyizere ugasigara uri umurambo wigendera nta access ku mafaranga ufite yaba y'abantu ku giti cyabo nk'ubu ngiye uyu muntu aje akambwira ngo nimugurize miliyoni 5 icyo mbanza kureba ni ukureba uko byifashe muri CRB bagahita bavuga uwo aherutse kwambura mo cash 400,000 tayari ubwo birarangiye uri kunsaba amafaranga ujye kwishyura abandi nanone wambuye nanjye ubwo nyine tayari njye wuhise unyambura aho uzakura yo kumpa wayahakunyuka habariya ntuyakure kuri njye uri kubyumva tugiye kureba rero izindi ngaruka ku muntu wahawe sheki itazigamiye sibyo kambanza nsubiza aka message urumva gutakaza icyizere ku bantu bose ntinya ko bazampemukira kukurusha sibyo akaba guhomba andi mafaranga menshi harimo n'inyungu zari muri ibyo ngibyo urumva abasoresha bo nka Rwanda Revenue n'abandi batandukanye mu ku rwego rw'akarere ntabwo bazavuga ngo waranyambuye bo bazaza abasoresha nyirinzu mbamo nkodeje nkoreramo ntabwo azavuga ngo waranyamo azakomeza kuzana fakture zishyuza ubukode sibyo bityo nta kazi n'andi mahirwe yose nari mfite mu bucuruzi kongeraho n'ibibazo by'amategeko unshoye mu manza sibyo hanyuma akaza n'ibibazo byo gukomeza akazi rero bitewe n'ikintu cyagiye cyangwa amafaranga wagombaga kunyishyura biradindiza cyangwa bihagarike ndetse ku buryo bwa burundu business iyo nakoraga ni ingenzi cyane ubwo ndi gusoza sibyo ni ingenzi cyane kumenya neza ko iyi sheke bari kumpa ihagarikwa n'iki se njyewe siko bimeze ni ingenzi cyane tugana ku musozo ni ingenzi cyane kumenya ko amafaranga banyishyuye kuri sheke ngomba gufata risike rwose mbizi neza ko nzayasanga hehe kuri banki bibaye byiza nta mpamvu kugeza uyu munsi mu Rwanda buri muntu wese ashobora kwaccessinga akawunti ye yibereye no muri tuwarete urumva nakore transfer ibintu birangire sibyo ibintu birangire rwose cyangwa se akoreshe mobile money akwishyure cyangwa guhe cash nubwo turi muri cashless economy urumva ibi bintu bya sheke rwose banke nkuru y'igihugu niyo mbwira ni ibivaneho bapermete kwishyura hakoreshejwe transfer n'uburyo bw'ikoranabuhanga ibi bintu bya banke rwose uwayitanze uyu munsi yarakwiriye kuba uwanyuma maze iyi banke Rambere n'uyu Rambere ubwe baburirwa irengero nta wubakozeho naho ubundi aho bazamufatira uyu Rambere doraho nihagarariye dibu nizaze kumbwira ngo nimbagira inama y'ukuntu bamugenza dore nta nyama n'amaraso afite turayarazengereje abantu i Kigali no mu nkengero zayo n'ahandi hose mu Rwanda tutibagiwe no ku isi yose sibyo uyu Rambere ni umuntu mubi cyane dorakoze sinshidikanya kwanza ko atari we ukozeho uyu mupasiteri niba ari umubishop urumva ntabwo mbishidikanya uyu Rambere yakoze ku muntu witwa Pierre Damien Habumuremyi yari premier ministre
pasiteri n'umuntu kiyinditse kwabonye amasheke asirikira ku mbuga nkoranyambaga yayasinyeho ngo miliyoni 3 ngo 60 ngo ibiki urumva naho byaganishaga ariko uyu Rambert kikusetsa ibimenyetso bye ntibijya biboneka kubera ko biramutse bibonetse uwamutanze n'uwamwakiriye ibihano birangana muri kubyumva turifuriza abadukuriye ku mihanda kwiga uburyo dore tubigisha iterambere sibyo mwirinde uwo mugabo witwa Rambert mu nzira zose zishoboka ntatinya urukuta aratobora akagusanga mu cyumba niyo waba wafunze n'ingufuri zombi kuko nta mubiri n'amaraso agira te afite nimwumva ko manga muramenye ntimugakingure mujye muhamagara haro Rwema Solution niwe tuvugana yego ko Rambert ari kuduhamagara mwishyura 172,000 muze muri consultation tubabwira ubundi buryo mwakoresha aho gufata iki Rambert oye oye nkubwira ikindi kintu wakora bitatu cye ndetse kugeza kuri bitanu urumva ibintu bitatu kugera kuri bitanu wakora igihe uri muri risque zo gufata Rambert cyangwa kuyitanga sibyo ose buva hatari wayandi mahirwe yandi yo kubona icyo washakaga utiri ujya mu mitsi niri ya mitari yo muri ribo wazi bazindege nahanuye cyangwa mba mbizi muramuke murara haryana Imana ibafashe ibahe imbaraga n'amafaranga kugira ngo mushobore kwirinda kugwa mu mutego nk'uwo uyu mutayikuni w'umubishop yaguyemo akambara biriya bikomo byo muri ribi murakoze cyane akazi kampanye kenshi namwe murabibona mu mbabarire mwihanga bye bye na hejo mu gitondo turabakunda.